ngo natekereje kubyara indamu yanjye ari nk'amase ngo mbibona nk'igihombo kubwo ubutunzi bukomeye bwo kuronka Kristo Yesu. Reka turebe uyu mwanya, birashoboka ko ibyo umuntu yatumwe byamukoraho. Yego, kubera iki bagahita bumva babangamiwe? Uzi impamvu babangamiwe? Ntabwo ari uko ryategeko ribangamye, ahubwo nuko bo bashaka ko ubukristo buyobora igihugu. Kandi ntibikunda nyine ubukristo buyoboye igihugu. Ijwi ry'umukanguzi. Amahoro y'Imana nshuti z'umusaraba. Amen. Turabasuhuje aho muri hatandukanye, tubahaye ikaze ku ijwi ry'umukanguzi. Nanone Imana ishimwe. Ijwi ry'umukanguzi ni umuyoboro w'ubutumwa bwiza bwa Kristo kandi kuri bose. Twagize umugisha iyo tuganire ku ijambo ry'Imana, tumenya aho igihe kigeze, tumenyeshejwe n'ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo burya naryo ni umuyobozi, riratuyobora. Hanyuma ku ijwi nk'ibisanzwe ni Marcel. Imbere yacu turi kumwe na mwene data Aniseti. Kuri kamera turi kumwe na Jeanne Kwizera. Sinzi niba navuga ngo ni igihombo nagize gukora ubukwe ntaramenyana na Jeanne. Umukameramani mwiza, ukameramakwe. Bo byanabacyo. Byanabacyo kuko hari amafoto udafite. Yego. Hari udufilime utabonye. Reka twe kwifuriza ko hari undi muntu wahomba atyo. Yego. Reka twe kwifuriza ko hari undi muntu wahomba atyo. Ari kampani yitwa Team Kwizera, hari abantu babonye tuyikorera publicite. Yego. N'ubu turabibabwiye. N'ubu turabibabwiye. N'abahanzi bashaka gukora amashusho y'indirimbo zabo, abantu bashaka amafoto cyangwa bakora za anniversary, amapati runaka, ni karibu. Mu birori bitandukanye byose wagira, reka tubarangire Jeanne kandi arabishoboye. Imana ibahe umugisha. Amen. Kandi bazaba, hari ijambo Bibiliya ivuga, bakavuga ngo muzaba mugize neza nimubyitaho. Amen. Jeanne Kwizera ushobora kumubona kuri iyi nimero, ni 078 02. Indi mibare isigaye bashyireho za gatanu kugeza ubwo imibare yuzuye. Ibaye icumi. Ubwo ni 5-5. Indi mibare yose ni 078 02, ahita ashyiraho 5-5. Hanyuma ikirori runaka ufite, ikintu cyose gikorwa hakoreshejwe kamera, yego, wakenera uhamagara izo nimero. Niwe witaba telefone, nta wundi muntu agira, nta muntu umwitabira. Twibutse n'abantu ku ijwi ry'umukanguzi baduhamagara ngo ni Aniseti, nta muntu ujya utwitabira telefone. Yego. Reka duhereze ikaze umuntu uje ku ijwi ry'umukanguzi ari ubwa mbere. Mu by'ukuri niba unyuzwe n'ibiganiro dukora bitambuka ku ijwi ry'umukanguzi, reka kubyiguma nawe wenyine, ahubwo bisangiza abandi. Ariko kandi niba uhamaze iminsi ukumva ari byiza, reka tugusabe ukore subscribe kugira ngo uko ibiganiro bigezeho ujye ubasha kumenya ikiganiro cyagezeho. Yego. Kubana namwe mutarakora subscribe ku ruhande rumwe n'igihombo kuri bamwe. Ego cyane, kuko abantu batakoze subscribe keretse iyo YouTube ari bo darinze ikiganiro twakoze, ariko ntibabona notification. Iyo rero wakoze subscribe igihe twaprodinze, uhita ubona notification y'ikiganiro cyacu, wakirikaho ukareba ikiganiro. Juste ijambo ry'Imana kuri twe nakagaruka, nibwo buzima. Ku ijwi ry'umukanguzi byanze bikunze byaba bibabaje umuntu tubana none nejo nejo bundi atarakoze subscribe, ugatanga comment y'ibintu bikunejeje, nejo ukazatubwira ibikunejeje ariko utariyandikishije. Niba wumva turi abantu bawe, nawe uyandikisha ubu wacu. Nawe tuba umuntu wawe. Nibutse abantu basabye nimero ya Marcel, hari abantu ba nka Scovia yaravuze ngo akumbuye Marcel, nari ngiye kuvuga ngo gira gutyo. Ntabwo bikunda ko arya bizakunda, babyumve mu ijwi ko nanjye mbasuhuje. Marcel akunda guhunga kamera cyane, wahise muri ya murimo w'umuziritsi ngo mubonere ifunguro muri salo mu kikoni mutazi uwabiteguye. Hari igihe bazambonana ubundi bwiza nimara kwiyambura ubushwambagara butari ijwi gusa no kugaragara. Imana ibahe umugisha. Rero hari n'abantu basabye nimero zawe, hari n'igihe umuntu ashobora kuba afite ihishurirwa, nimero yawe iba no muri mobile money cyane. Ako kantu bakumve cyane. Iba muri mobile money, ni 071 98 682 4. Asante. Yego. Kuri mobile money hariho amazina ya Marcel. Yego.
ariko twatanga ende cyangwa irahagije iyo ngiyo bazayibarize hindi bazayibarize hindi Imana ibahereze umugisha asante reka tuwature no kuri aba bantu turi kumwe nabo nakagaruka kandi kuganira no kuba flexible nta mpamvu yo kwikomeza mu bintu runaka ibi bintu Kristo yarabipfiriye niyo mpamvu tugomba kwiyoroshya tukaganira kugira ngo tunaruhure mu mutwe n'umutima wawe uruhuke kandi ugubwe neza uri ku ijwi ry'umukanguzi narimvuze ngo twatuye umugisha ku muntu wahisemo kumva ibiganiro byacu kubera iki twe turabahesha b'umugisha ntago tuwubasabira turawubahesha Imana yarabitwemereye idushyira mu bibiko bw'umugisha kugira ngo nitubaturaho umugisha mukaba mwuguruye ibiganza byanyu byejejwe umutima wanyu wizeye mwakira umugisha uturuka kuri Kristo amen amen tubonera n'umwanya wo gushimira bene data bandika muri comment batwereka ko ibyo dukora babikurikirana kandi bibafasha Imana ibahereze umugisha amen reka dutanire ikiganiro n'ubundi tujye imbere y'Imana dusenga Mana turagushimiye dushimye umuhamagaro waduhamagaye ukadukura mu rupfu nyamara urupfu rukiriho utuzura rugikora urangije utubeshaho kugira ngo tubeho tukwizera none kukwizera bitwemerera ko umubiri upfuye byaba ari inyungu kuri twe kugira ngo twimurirwe kubana na Kristo byo byiringiro tubikomora muri Kristo no umutungo ukomeye waduhaye izina ryawe nirishimwe watubaranye nabizera kwegereza iteraniro ry'abamarayika urangije utubarira mu bana b'imfura kuko twazuranwe na Kristo udubudahangarwa bwo kunesha isi kuko niko ijambo ryawe ryatubwiye ngo ikibyarwa n'Imana cyose kinesha isi turagushimiye dusengeye bene data bari impande zitandukanye ariko duhuriye ku kwizera ni wowe wabahamagaye none bari kugeragezwa n'amakuba ari mu buryo butari bumwe ukuboko kwakijije abizera ba mbere niko kugikora Mana yacu ntirasaza nturacogora uracyariya niyo mpamvu ngusabye kugira ngo cyahe amakuba ntambara n'ingorane byago ndetse n'ibyorezo kuri bene data babizera baba amahoro ndetse ibyo bibe kubera bose none n'iteka ryose amen amen Yesu aguhereze umugisha amen mu buzima busanzwe bumeze mute mu buzima busanzwe turashima Imana dufite n'ishimwe rya bamwe twavugaga ngo bazajya ku masomo bagiye amahoro dufite n'ishimwe ry'ababyeyi batsindishije abana twifatikanyije namwe gushima twifatikanyije n'abandi bantu bari babonye ari ishiraniro batari bubona uburyo abana bajya ku mashuri ariko bikaba byarakunze kimwe nuko inkunga zabo gikenewe kugira ngo nabandi batarageraho bashyike y'amahoro. Deja nureba n'umuntu muri kumwe hafi aho imbere yawe ukaba wumva ushaka gukorera umugisha aho kugira ngo usenge ubusaba wamukoreraho umugisha ukamugurira amakayi n'ibindi bintu runaka. Murabizi ko ku ijwi ry'umukanguzi dusengesha imirimo kuruta umunwa. Amen. Imana ibahe umugisha. Mu majwi menshi avugira mu muntu wahuye n'ibizazana cyangwa ibibazo bitandukanye ndavuga intambara dura nazo muri ubu buzima. Mu majwi menshi avugira mu muntu ni gute umuntu yamenya ko ari ijwi ry'Imana riri kuvuga bo Imana ntigihindura imvugo yayo iyo yavuganye nawe igaruka muri yato yego kumwe yavuze niko igaruka kuvuga kuko ubundi nashima ko umuntu uri mu bigeragezo adakumbura kumva ijwi ry'Imana ahubwo akumbura kumvira iryo yumvise mbere yego Imana iguhereza umugisha Uyu munsi ndagira ngo tuze kuganira ku buzima bw'intumwa n'abahanuzi. Ariko mu ruhande rw'intumwa ndagira ngo tuze kuganira ku buzima bwa Paulo byibura tubivugaho gatoya. Paulo atarahinduka intumwa tuzi uwo ari we yadusomye ijambo ry'Imana rero bitubwira ntabwo yari umuntu mwiza. Igihe cyaje kugera arahinduka. Uyu munsi niki dukwiye gukora nk'abakristo kugira ngo tugere ikirenge mu cyo? Mbo njyewe ntabwo ngere ikirenge mu cya Paulo. Ahubwo nkigeraho Paulo yakigeze nawe yakigeza mu cya Kristo iryo jambo mukunze kurivuga kenshi byo kugera ikirenge mu cy'abandi nuko wenda tuba tutara intumwa tuzigiraho nibyo ariko ntidushaka kuba nkazo kuko hari urugero role model wabizera ni Kristo ntabwo ari intumwa n'abahanuzi nubwo n'abahanuzi tubigiraho yego ariko uyu munsi ntago Paulo yatubanjirije ngo tumukurikire yego uwatubanjirije ni Kristo urakoze muririmbye aravuga ngubwo watubanjirije uje tugukurikiye amen nubwo byose Paulo yabikoze mbere yacu tumufatiraho urugero rwiza ariko
dukurikiye Kristo. Iyo Pawulo ataza kubaho twari gukomeza kwizera, ariko iyo Kristo atabaho ntitwari kwizera. Ubwo Kristo ari we banze, akaba ari we herezo, ikirenge kiri mu cya Kristo. Pawulo yakandagiye mu cya Kristo, n'abandi bose bari mu cya Kristo. Aho abigishwa n'intumwa barebye niho natwe turi kureba. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ariko bidakuyeho ko tuzi umumaro wabo kandi turanawemera. Pawulo abantu benshi bamuzi nk'umuntu witwaga Sawuli, ngo amaze kwakira agakiza yitwa Pawulo. Ntabwo ari byo. Pawulo n'ubundi izina Sawuli ryari rye na mbere y'uko yakira agakiza. Hanyuma yari afite nationalite y'Abaroma, yari umuroma. Akaba Umugiriki wo mu muryango Prito. Yari afite nationalite y'Abagiriki, ubwenegihugu bw'Abagiriki, ariko kandi ntabwo yari Umugiriki nyirizina. Pawulo yari afite reka mbyite gutyo ntaza kuvangira abantu. Yari afite ubundi bwenegihugu butari ubwa Isiraheli. Akavuka muri Isirayeli mu muryango wa Benjamini. Akagira ibigwi byo gukebwa ku munsi wa munani nk'uko yabibwiye Abafilipi. Ntabwo aho nshaka kuhatinda. Hanyuma Pawulo yize uburenganzira bwa muntu mu mashuri asanzwe, za kaminuza Itaruso. Yigishijwe na Bagamareyeri, bari abahanga bariho icyo gihe. Umuntu wigiraga imbere ya Gamarayeli yabaga afite ibigwi byo kuvuga ngo nigishijwe nawe. Ni nk'uko uyu munsi hari amashuri tuvuga, tukavuga ngo umwana wize aha naha afite ubwenge runaka. Sibyo, ni ukuvuga ngo reka tuvuge nko ku Ireme Academy, niho abana bacu biga kandi njyewe ndabyemera. Nk'iyo bize ku Ireme Academy tuba tuzi ubwenge bafite. Hanyuma Pawulo nawe yari yize ku kigo kimubera urugero. Yego. Cyo ni kimwe. Akaba umwana wigishijwe amategeko. Iyo tuvuze amategeko turajya mu Bafarisayo n'ubundi. Amategeko ya Mose yagengaga abantu mu buryo bubiri. Mu buryo bw'imyitwarire mu gihugu. No mu buryo bw'imyitwarire y'ubuyobokamana. Aha hantu muze kunyumva neza. Kuko hari amategeko y'Imana akaba n'amategeko y'igihugu. Ariko ya Mose yakoreshwaga muri sanse zombi. Mu banyagihugu no mu buryo bwo bwemeramana. Hanyuma Pawulo amaze kwakira agakiza, yakira agakiza arenganya itorero. Ariko yarirenganyaga atazi ko arirenganya. Niyo mpamvu Imana yamuhamagaye ikamugira umwizera. Yumvaga ko ari mukuri, yumvaga ko ari kurwanira Imana. Noneho urukundo yakundaga Imana rwamuteraga kujya muri izo ntambara rwatumye Imana ihindura Pawulo, imumenyesha umurongo ngenderwaho w'ubutumwa bwiza. Pawulo ahinduka umubwiriza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Noneho na bamwe yarwanyaga uburyo yahamagawe murabizi, yikubita hasi yubamye indogo ari ku ifarasi. Yesu akamubwira ngo ndenganyirize iki, akavuga ngo urinde mwami. Tuzi uburyo Pawulo yahunze agahungishwa mu gitebo simpatinda, uburyo Pawulo yagiye kubatizwa. Imana imutumye ni Ananiya wamubatiza. Pawulo agera kuri ku rwego yagize ikintu cyiza nkunda. Yaravuze ngo sinshaka kuvuga Imana numvanye Petero. Sinshaka kuvuga Imana numviye mu bandi bigishwa, ahubwo ndashaka guhura nayo. Yego. Amara imyaka itatu yaragiye muri Arabiya ari gusenga asabana n'Imana. Avuga ngo imwe narwanyaga ndayihamagaye ngo niyunge nayo, yiyunga n'Imana, Imana iramwihishurira. Pawulo yanditse inzandiko nyinshi kuruta abandi bigishwa, kuko yafashe igihe kinini cyo kwihererana n'Imana kuruta icyo abigishwa bamaranye na Kristo. Sizi niba iki kintu mukizi, ko igihe Pawulo yamaze yihereranye n'Imana ntabwo kingana n'icyo abigishwa bamaze bagendana na Yesu. Ko Yesu yakoze umurimo imyaka itatu, Pawulo we amara imyaka itatu. Sibyo, ari kumwe n'Imana. Kandi aba bigishwa mu myaka itatu Yesu yamaze, harimo n'igihe yakoze atarabahamagara, kuko Kristo yahamagaye abigishwa
yahamagaye abigishwa umwe kuri umwe muri ibyo byiciro niyo myaka ibarirwamo niyo minsi kuko bose ntibaziye rimwe ariko noneho Pawulo yahishuriwe Kristo ku rwego amubwiriza hari nk'intego zabaga mu nyandiko za Pawulo teoloji ivuga indamukanyo ko ari ibirango by'inyandiko Pawulo yavugaga ariko bakavuga intego y'ubutumwa bwa mbere yaravugaga ngo imbohe y'umwami wacu Yesu Kristo ndabandikiye yego intumwa ya Kristo ni ukuvuga ngo natumwe na Kristo ariko nanaboshywe cyangwa se imbata biravuze ngo singire imbata y'ibindi byose ndi imbata ya Kristo agera ku kindi yakundaga kwigisha umusaraba wa Kristo akigisha urupfu rwa Kristo n'umuzuko wa Yesu mu nyigisho za Pawulo ibyo bintu byaramuranze ubundi izo nkinge eshatu nizo zigize ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umusaraba urupfu n'umuzuko noneho akigisha no kugaruka kwa Kristo kuko Pawulo yavuze iby'uyu mubiri avugana nyuma y'uyu mubiri yabwiye Timote ijambo nkunda aramubwira ngo njyewe narwanye intambara nziza Imana ishimwe narinzi ibyo kwizera abwira Timote aramubwira ngo Timote maze kumera nk'ibisuku ku gicaniro ibisigaye nabikiwe ikamba ry'ubugingo iryo data yasezeranyije abamwuba aravuga ngo singe njyenyine hari n'abandi bazamwizera ariko yavuze amagambo akomeye ko Pawulo yagiraga ihumure no mu gihe cy'ibibazo kugeza ubwo Timote yacogoye aramwandikira aramubwira ngo humure urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho kandi handitswe aya magambo avuga ngo Uwiteka za abantu yarazi ibihumuriza icya kabiri Pawulo yari umunyabwenge ariko utigisha iby'ubwenge bwe ahubwo yakoreshaga ubwenge bwe mu gusobanura Imana no kuyivuga mu banyamahanga nicyo cyatumye yandikira Abakorinto arabwira ngo nzi wanyu sinaje nitwaje iby'ubwenge bwanjye nababwiye ibya Kristo aravuga ngo sinagize ngo abari twe mumenye ahubwo mumenye waduhamagaye mumenye Kristo uri muri nje amen noneho Pawulo yageze no ku rwego agaragaza intego y'urugendo rwe kwiri mu biganza bya Kristo aravuga ngo ndimo ndasiganwa simeze nk'utazi yonje aravuga ngo ndimo ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye mu yandi magambo yerekanye ko n'imbaraga azikoresha ntibikunde aravuga ngo ngerageza gukora ibyiza ibi bikantanga imbere ariko ngashobozwa byose na Kristo n'imbaraga kugira ngo badakomeza guhimbaza imyitwarire no kuramya imyitwarire ya Pawulo yikuyemo Imana ishimwe kandi nituvuga ngo Pawulo ni intumwa ni n'umuhanuzi ko Pawulo yaranahanura yamenyaga ibizaba yagendanaga n'ibimenyetso kandi muri we harimo umwuka umenya kurobanura imyuka muzabibonera mu gice cya 16 byakozwe n'intumwa 16 acyaha umukobwa w'urutewe n'abadayimoni aricyo cyatumye bamushyira mu nzu y'imbohewe n'uwitwa Silasi abantu bita Sira bazi ko Sira ari umugore oya ni Silasi nyine nuko baminimije iryo zina rye gutyo hanyuma Pawulo umuntu yamuvugaho byinshi ni intumwa yubashye Kristo yego arasiga Pawulo icyo kintu yarasize we yarisize ari byo yasize aravuga ngo yandikira Abafilipi yarababwiye ngo kubw'ubutunzi bukomeye butagira akagero ngo ari bwo kuronka Kristo Yesu ngo natekereje ko ibyarindamu yanjye ari nk'amase ngo mbibona nk'igihombo kubw'ubutunzi bukomeye bwo kuronka Kristo Yesu yego ni umuntu wasobanukiwe Kristo ku rwego rurenze uko twe tumutekereza bituma Imana imukura mu ijuru rya mbere ari ryo juru ry'abantu yego twarivuzeho imukura mu ijuru rya kabiri ari ryo juru ry'abahanuzi n'abapfumu imujyana mu ijuru rya gatatu ari ryo juru ry'Imana personnel yaravuze ngo nzi umuntu wagiye mu ijuru rya gatatu ubwo niwe wivugaga urumva yeretswe ijuru ari mwiza kubera iki nuko yabonye isi nk'ibambwe nkuko yabivuze mu nyandiko isi nayo imubona nk'uwabambwe Imana ishimwe reka nitse aha ibyo Pawulo yagiye avuga nibyo yagiye akora iyo dusomye ijambo ry'Imana biraryoshye cyane ko iyo tubyumvishe tukanabigenderaho kuri bamwe biradukiza reka wenda ntago nabura kwibaza aka kantu ntekereza ko nabandi nabo babyibaza iyo turebye mu ntumwa za Kristo Pawulo ntago yararimo
kuki ahinduka n'ubundi yitwa intumwa. Ni nk'uko nanjye mutajya munsoma muri Bibiliya kandi nanjye ndi intumwa. Kuko intumwa umuntu agirwa intumwa n'ubutumwa. Yego. Hanyuma intumwa igatoranwa n'uyitumye. Yego. Ntabwo kwemerwa ko intumwa bituruka mu bo yatumweho. Bituruka ku wayitumye. Yego. Hanyuma umuntu akaba intumwa kubera ubutumwa. Reka turebe mu gihe cy'intumwa bari gushaka umuntu uzasimbura Yuda. Kuko bari 12 havamo umwe. Yego. Yuda yiyahuye. Yiyahuye. Hanyuma baza gushaka undi muntu umusimbura. Turuka ko muri icyo gihe cyo gushaka umuntu umusimbura byaje guteza impaka. Kugeza nubwo navuga ngo ni ubufindo bwaba bwarabayeho bufata umwe muri bo. Asimbura Yuda. Ntabwo byateje impaka kumva ko Pawulo ari intumwa. Muri bano muri izi ntumwa zindi zari zihari. Hari icyo gihe Pawulo yari ahari se? Ntekereza ko yari ahari. Igihe cy'intumwa Pawulo ntabwo yari ahari. Pawulo yari ataratangira kubwiriza. Kandi noneho ikindi cya kabiri, burya Pawulo ntiyahamagariwe kubwiriza ubutumwa mu Bisirayeli. Yego. Ahubwo yahamagariwe kubwiriza abanyamahanga. Ubutumwa mu banyamahanga. Mu banyamahanga. Niyo mpamvu ubona ko afite inyandiko nyinshi. Ababwirije mu Bisirayeli ntacyo bajyaga kubandikira kuko bari bafite mu mategeko no mu mizingo y'ubuhanuzi. Yego. Ariko ubwirije mu banyamahanga arasaba kubandikira kuko bo basanzwe badafite ibyanditswe. Nicyo cyatumye Pawulo yandika inyandiko nyinshi kuruta abandi. Yego. Reka tuvuge Pawulo wo mu gihe ataramara kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza. Hari ubuzima Pawulo yari abayemo muri icyo gihe n'ubundi, kandi ubwo buzima bwe bwaremerwaga icyo gihe arenganya itorero n'abizera. Nicyo gihe batoyemo umwigisha. Yego. We yari ataraza. Muri icyo gihe rero Pawulo atarahinduka, iyo tuvuze guhinduka ni mu buryo bw'imyitwarire bwo kwemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Icyo gihe n'ubundi Pawulo yari yubashwe, kuko iyo turebye ajya kurenganya itorero cyangwa ajya kurenganya abantu b'Imana i Damasiko, ngira ngo niho yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza. Agenda yari yahawe n'inzandiko zimwemerera gukora ibyo bintu. Reka gatoya nkurogoye. Muri Isirayeli habaga inzira nyinshi ariko mu buryo bubiri. Yego. Habaga inzira yitwaga inzira y'abatware. Yarindwaga kuva mu giturage igera i Yerusalemu. Yego. Ni inzira yitwaga inzira y'abatware, yacagamwa abami, abatambyi, abanditsi n'abafarisayo. Abanditsi bari aba b'amategeko. Hari abanditsi b'amategeko y'ibwami. Yego. Hakaba n'abanditsi b'amategeko n'amateka y'Imana. Yego. Hakaba abasadukayo, abafarisayo. Ubundi iyo tuvuze ngo abanditsi, abasadukayo n'abafarisayo batandukanira ku myizerere. Ariko bose bagahurira ku idini imwe ya Kiyuda. Yego. Idini ya Kiyuda yo yari ifite urufatiro ku mategeko ya Mose. Noneho bakiringira ibyanditswe mu gitabo cy'ubuhanuzi ko bizasohora, aricyo cyitwa ibyiringiro kuri bo. Mu gihe twebwe ibyiringiro byacu ni umusaraba wa Kristo. Yego. Ese urabizi ko ari byo? Yego. Twebwe twiringira umusaraba wa Kristo ko ibyawukoreweho. Yego. Ari byo byakorewe twe. Amen. Noneho bo kuko rero batiringiraga umusaraba wa rutaranaza, biringiraga ibyo mu mategeko, bayoborwaga n'amategeko, bakiringira ibyo mu kanwa k'abahanuzi byanditswe mu muzingo w'igitabo. Noneho umuntu wabaga ari mu bafarisayo yabaga afite icyubahiro kabiri ku batambyi no mu bategetsi. Pawulo rero yabaga ari mu bategetsi n'abatambyi, akarwanirira Imana mu buryo bwo guhesha agaciro igihugu cye. Kuko nibica amategeko ya Mose barabagandiye Imana ya Isiraheli, kandi Isiraheli ni igihugu. Nibagandira igihugu bazaba barwanya Imana, kuko kiriya gihe imipaka yari ihari yari y'imyemerere. Noneho bituma Pawulo ahabwa ubudahangarwa n'igihugu. Afite ishuri. Yego. Yize uburenganzira bwa muntu, ni umunyamategeko. Noneho afite n'imyitwarire myiza, icyo ngishyireho. Ahabwa rekomandasiyo yo kurenganya itorero, urwandiko. Noneho Pawulo agenda, burya ntabwo yari amanutse ari wenyine. Nuko ibyanditswe byanditse Pawulo gusa, kuko ari we umwuka yari agendereye. Ariko yari afite abagaragu bamugaragira.
yikubita hasi rero bose baterwa ubwoba ayobotse imana barasigara bajya kuba ari inkuru y'ibyabaye kuri Paulo warakomeza ntiyongeye kugaruka kugeza ubwo yagarutse ari umubwiriza butumwa icyo nshaka kuvuga ni yego umuntu wanyuraga mu nzira y'abatware yabaga ari umutware ari umuntu ukomeye nicyo cyatumye umutware usumba abandi batware amunyuraho bahuriye mu nzira y'abatware kuko na Kristo yari umutware amunigira mu nzira y'abatware nacyo mu nzira ya rubanda ntabwo yanyuze mu nzira ya rubanda uwo munsi kuko Kristo yari yamaze kwima ingoma amen iyo nzira muyibwirwa n'igitabo cya Yesaya 35 buryo ivuga ngo hazaba inzira nyabagendwa yego izitwa inzira nuko hari iyindi nzira itari nyabagendwa ntigendwa nyabagendwa ni ukuvuga ngo hagendwa na buri wese yego ni ukuvuga ngo izitwa inzira yo kwera bari bavuze rero ibya Yerusalemu n'ibindi ariko bishushanya kuza k'umukiza rero ngaruke Paulo yari umuntu ukomeye urebe no mu nkiko aho yagiye aburanira yaburanishijwe mu bantu bakomeye afungwa muri Tesalonike yafungiye mu rukiko rukomeye rw'abagiriki yego ajyanwe i Roma yafunzwe ahantu hakomeye ngira ngo no muri Efeso yarahafungiwe sinzi ya azanwa mu mato muri buke nk'uje imeneka yego abarinzi bari bamugaragiye no muri Efeso ashobora kuba yarahafungiwe ko hari n'inzandiko yagiye yandika afunze ntabwo turi gushaka kubivuga kwa muteoloji murabizi ko nirinda kuvuga ijambo nka teoloji cyangwa nka mateka tuba turishaka kurivuga kugira ngo ribe rifite n'umwimerere w'agakiza kacu rero Paulo yari umuntu ni ntumwa mu ntumwa zari zifite icyubahiro kisumbuye kuruta izindi ntumwa Imana ishimwe none aho ngaho ntago bisa kugaragara nkaho Paulo yaba yaratengushye abamutumye kubwo kwizera Kristo uyu munsi reka tubikure kwa Paulo umuhanuzi uyu munsi uri mu gihugu byashoboka ko ibyo ahanura cyangwa ibyo avuga bishobora kumugiraho ingaruka urakoze uvuze neza ku ntego nashaka kuri Paulo yego mu buryo bw'intumwa ntabwo turajya mu bihe by'ubuhanuzi kuvuga mu gihe cy'intumwa yego reka turebe uyu mwanya birashoboka ko ibyo umuntu yatumwe byamukoraho yego kubera iki ubitumwe hehe yego ubitumwe hehe ubitumwe nande yego kurinde ubundi intumwa iramirwa n'uburyo yatwaye ubutumwa ikanitwa n'uburyo itwaye ubutumwa yego akenshi bajya bakunda kuvuga mu kinyarwanda ngo intumwa ntipfa ngo ntiyicwa ariko se koko ngo intumwa ntiyicwa koko se none se Paulo ntiyari intumwa reka twivugire Paulo reka tuvuge na bamwe bemera Yesu nk'intumwa yego yishwe se yarishwe tugaruke kiriya gihe nabivuzeho igihugu cya Isiraheli cyari gifite umuyoboro w'amategeko Imana yahaye Mose yego akagenga abantu mu buryo bw'imyemerere no mu buryo buri politiki amategeko yaramwe y'igihugu kimwe yego noneho hakaba abantu mu nzego umwami yimikwaga n'umutambyi yego hanyuma umutambyi ntiyarashinzwe amategeko amategeko yarashinzwe abafarisayo urumva izo nzego hakaba n'abanditsi hakaba n'abasadukayo iyo mitwe yose yarakoranaga niba umwami yimitswe n'umutambyi ariho mu izina ry'Imana y'umutambyi natanubaha Imana ya wa mutambyi umutambyi afite ububasha bwo kujya kwimika undi mwami urugero Sauli yagandiye Imana Samuel ajya kwimika Dawidi Sauli akiri ku ngoma yego kubera ko Imana niyoboye igihugu sibyo yego noneho kugeza ubwo ubifasha ukabyimura ugafata intumwa yego ubuhanuzi yatumwe cyangwa ubutumwa ifite uwo munsi Paulo impamvu yagombaga kubizira yego yarahindutse
yarabatengushye ahindutse umuyoboke wabyabindi igihugu wabimye yarwanyaga nibyo igihugu cyangaga mpamvu ki Kristo ari mubangwaga n'igihugu cya Isiraheli kandi ari igihugu kimwitirirwa yego kandi ari ubuyobokamana bukiyoboye amategeko ya Mose yagonze Kristo ku itegeko ry'isabato yego uribuka ibyo bareze Yesu baravuze ngo agandisha rubanda cyo nikimo ababuza gukora bakirirwa bagendana na waho ajya gusenga uyu munsi biriho yego kwitwa ngo bagandisha abaturage kabiri abavuga butumwa banone hari ikintu gishobora gukrewa hari itegeko rishobora gutorwa mu nzego bwite za leta bagahita bumva babangamiwe uzi impamvu babangamiwe ntabwo ariko ryategeko ribangamye ahubwo nuko bo bashaka ko ubu Kristo buyobora igihugu kandi ntibikunda nyine ubu Kristo buyoboye igihugu abamizirima baba baburijwemo kandi nabo nabanyagihugu nono na sharia iyoboye igihugu itegeko ry'abamizirima riyoboye igihugu abakristo baburizwamo ari abanyagihugu noneho abakristo n'abamizirima n'ibisanga mu gihugu amategeko yabayoboye abapfumu ntibari buboneke kandi noneho igihugu kiremera imyemerere ya buri muntu wese noneho gishyireho itegeko ry'umuco ridashingiye ku kwemera ridashingiye ku idini runaka ariwo muco w'igihugu niba ridashingiye ku idini runaka ni ukuvuga ngo umuntu ushaka gushyiraho idini azajya gusaba uburenganzira igihugu butazabangamira ya mico butazabangamira ba bantu kuko kwemera si ukubangama yego nubwo kuyoboka ari ukuyoba yego kuyoboka ni ukuyoba yego nibyo kuko burya umuntu uyobotse aba afite icyo ayobye no kuyoba burya nabyo ni ukuyoboka kuko iyo uyobye uba ufite ikintu kikuyobeje uyobotse noneho reka mbabwire ngo kuyoboka si ukuyobora ni ukuyoborwa yego hari uyobotse ugomba kukuyobora ijana ku ijana noneho rero ikintu cyica intumwa za none ni uko iyo ziyobotse Kristo zishaka kuza kuyobora abo zihamagariwemo kandi batarayoboka icya mbere bakoze icyaha kuko umuco w'igihugu barawishe reka tube turetse iby'amategeko kuko agakiza burya ntikica amategeko marise agakiza gashobora kudashyira mu mategeko itegeko ariko nabwo ntikabangamira itegeko kuko hari amategeko agakiza katakubahiriza mu bihugu bimwe na bimwe nubwo ntazi ngo mu Rwanda ni irihe ntabwo ndayamenya yose sindanayasoma ariko ibitegetswe byose si ntabwo amategeko yose atureba yego ntabwo ari umukristo sinzi impamvu uri kwirobanura ugahita upresize nari mvuze ngo ntabwo amategeko yose atureba nk'ubu itegeko ryo guhinga urumogi ntabwo rireba umuntu uhinga ibijumba okay nibyo ntabwo amategeko yose atureba ariko yose ashyirirwaho abanyagihugu ku buryo ushobora kuryica ritakurebaga rikakugonga yego none ikibabaje ni uko amategeko atatureba nk'abakristo dushaka kuyavuguruza nk'intumwa ugasanga ngo he muhinze urumogi birakureba itegeko ry'igihugu ryabyemeje wowe ugendeye kuri he tegeko bihakana azahita akubwira ko ari icyaha noneho natubwira ko ari icyaha niho itegeko rigonganira n'ibyo twita iby'umwuka yego ntabwo icyaha ari uguhinga urumogi icyaha ni uburyo rwakoreshwamo kuko si impamya ko none se imiti myinshi iva mu rumogi abakristo barayikoresha batabizi yego mutekereza ko ibinya muterwa kwa muganga bivahe ni uwo musaruro urakoze igihugu rero nicyumvira wa muntu ufite amarangamutima atazi shimi ikorerwa muri bimwe uri guhakana tugufata nk'abantu barwanya iterambere ry'igihugu yego ubwo igihugu kirakosheje kuko ntikiri mu ntumbero ya gikristo kiri mu nyungu rusange icyo wese ko cyangije igihugu nticyagikreye kugira ngo cyangize hakaza n'imyemerere
mu buyobokamana ibangama. Ntago ziko hari ukwemera ko amadini amwe namwe atemera ko hari umuntu wava muri iryo dini agakora igisirikare. Yego. Ibaze abanyarwanda bose bayobotse iryo dini. Iby'imitekano umutekano byagenda bite? Ubwo nyine kaba kabaye. Gutora nabwo hari abatabikora. Noneho wifate gutyo. Yego. Uhita ureba wa muntu utemera ibingana bityo ahagaza ahantu aravuze ngo Imana intumye ku gihugu. Noneho Imana itumye umuntu utagandukira igihugu. Yego. Iyo ni impamvu ya mbere yo kuzira ubutumwa. Kandi Imana imutumye. Ni impamvu ya mbere nyine yo kuzira ubutumwa. Kuko uri mu opposition. Ntabwo wemera iki gihugu gishaka. Nanjye ntabwo nakwemera. None se Pawulo yaramanutse ajya muri Efeso. Yego. Ntiyigeze yica itegeko ryo muri Efeso. Yabwirije urugo ku rundi abwiriza ubukristo n'imyitwarire. Yego. Agezeho aravuga ngo mugandukire ababayo ababayobora. Urakoze. Bana mugandukire ababyeyi. Yego. Imbata mugandukire bashobuja. Yego. Abagore mugandukire abagabo. N'abagabo mukunde abagore nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Noneho yemeza abwira Timote. Iri jambo twararisomye yamubwiye ijambo rikomeye wenda tuze kuhasoma ntaza kurambirana. Ko aha hantu narahafashe ijambo ryaranejeje. Yabwiye Timote ni igice cya kangahe mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo ndarukura hehe yaramubwiye ngo umuntu utita kubo mu rugo rwe ababaye mubi hanyuma y'abatizera. Iryo jambo twararisomye mu kiganiro cyabanje aravuga ngo ababaye mubi hanyuma y'utizera. Niba Pawulo atanze impuguro zimeze zityo ari naho twaganiriye tukibaza hari abantu twanabikomojeho ngo hari umuntu wakwita mwana wanjye mu gakiza. Yego. Wowe uri kunyita umwana wawe wowe ubyarwa nande witwara nkande. Birahagije kumva kuri umubyeyi w'abantu. Pawulo yandikiye abantu ngo mwana wanjye yandikira Timote. Yego. Ariko imyitwarire ya Pawulo imeze ite? Wowe witwara gute ku buryo wumva hari umuntu waba umwana wawe mu byo kwizera? Ntabwo mpakana ko umuntu ataba umubyeyi wundi mu gakiza. Ariko uwo mubyeyi yitwara ati ku buryo byakitwa gakiza umukomoraho. Rero intumwa ishobora guhorwa ubutumwa bwayo bitewe n'uburyo yitwaye mbere yo kuba intumwa n'uburyo yitwara mu butumwa bwayo itafatiye urugero ku zindi ntumwa. Aho ngaho tunahava ndagira ngo icyo cyaha cyabarwa kuri nde? Ari uwatwaye ubutumwa akajya kubuvuga akabuvuga nabi n'uwo nguwo wahannye uwo nguwo wajyanye ubwo butumwa. Ingaruka icyo cyaha cyabarwa kuri nde? Umwami ntatwarira inkota ubusa kandi ubuyobozi bwose buriho bushyirwaho n'Imana. Icyo tucyemerane ku ijambo ry'Imana rivuga. Yego. Nakubwiye ngo umuntu intumwa yicwa no gutwara nabi ubutumwa. Yego. Iba yizize. Urugero Natani ajyana ubutumwa kwa Dawidi. Yagiye ate? Yagiye amucira umugani. Yavuze ati mwami nyagasani. Yego. Hari umuntu w'umutunzi ukomeye. Abonye umushyitsi. Afata agatama k'umuturanyi akazimanira. Kamuraraga mu bituza. Kararaga umuturanyi mu bituza. Akazimanira umushyitsi. Kandi afite intama nyinshi. Afite ishyo. Afite umukumbi. Mwami nyagasani. Bigenze dute umwami utuwo muntu yicwa aca bugufi terega niwe warya agatama kawe. Umwami abyumvanye wa mutima w'amarangamutima aravuga ngo mbigenze anamusaba ko basengana kandi asanga n'ubundi urubanza yamaze kurwicira. Urakoze. Uwo yagiye nk'umuhanuzi
umunyabwenge. Wowe ubutumwa ubutwara gute? Turebe umuntu Imana yatumye i Beteli, aramubwira ngo nugerayo nturye. Ageze umuhanuzi aramubwira ngo nanjye ndi mugenzi wawe. Ikintu kisha abantu ni ugusangayo bagenzi babo. Yego. Kandi Imana ntiyagutumye kuri mugenzi wawe. Yagutumye icyo uvuga. Yego. Uti nturye. Akimara kurya umuhanuzi ajya mu mwuka aramubwira ngo intare iragutanyagurira mu nzira kuko utumviye Imana yagutumye. Yego. Dukomeze tuvuge iby'abahanuzi. Ni tuvuge iby'abahanuzi. Turavuga turareba imyitwarire ya Eliya no kwa Ahabu. Yego. Niki cyatumye Eliya ahunga? Agahunga haba akajya mu buvumo. Kandi ibikorwa bya bigaragara. Kandi ibikorwa bya Eliya bigaragara. Nuko Eliya yari umuhanuzi wa kamere. Kuki Elisa atigeze ahunga umwami, ahubwo akajya hanura ibintu byunganira umwami kandi binunganira Imana? Nuko yakoresheje ubushishozi. Yego. Urugero. Eliya yishe abahanuzi ba Bayali n'abashera 850. Yego. Elisa aho kugira ngo yice abahanuzi aba ingabo z'Abasiriya arazigaburira. Zigenda zivuga neza, Isiraheli ziravuga ngo ntituzongere no kuhatera. Kugeza ubwo Namani yaje akahakirira ibibembe. Yego. Aho kugira ngo ahamwicire. Ninde wari kuva kwa Ahabu agakirira kureriye? Byari bigoye. None se Elisa yigeze ahunga ibwami? Ariko Eliya yahunze. Yarahunze. Kuko atabanye neza naho ni bwami. Kandi byari gushoboka ko abitwara mu njyana nk'iyo Elisa yabitwaye. Yego. Bivuze ko imyitwarire y'intumwa iyihesha kurama cyangwa gukenyuka. Ntabwo rero tubishyira ku wayikenyuye. Yego. Tubishyira ku myitwarire ye. Iyo umubi agukoreye ikibi ari mubi, abihanirwa muri rusange. Ndagira ngo aho ngaho turahumvishije kandi turahasobanukiwe. Ikiganiro ni ku ntumwa n'abahanuzi. Hanyuma reka tuganire ku buzima bw'umuhanuzi. Ndabizi nk'uko twabivuze ahabanza, ubuhanuzi bushobora kugukiza cyangwa bukakubeshaho. Ariko reka tuganire kuri Yeremiya n'ubuhanuzi bwe. Yeremiya n'ubuhanuzi bwe, reka turebe Yeremiya yarindi. Yeremiya biravuze ngo ni umuntu uretswe. Yego. Ntabwo ari ukurekwa byo kujugunywa, ni nk'uko ushobora guhisha ikintu ahantu ukagihunga ukigendera. Ntabwo ugitaye, ni ukugihisha ahantu habi ariko kugira ngo urinde sekirite yacyo. Yego. Eliya yari umwana uvuka mu muryango w'abatambyi. Yego. Imana imuhamagarira guhanurira, muga ngo nguhamagariye kubika, gusenya, kurimbura no kubaka no gutera no kugira guti. Mubwira ibyimuhamagariye. Yego. Irangije imuha ubuhanuzi ajyana mu gihugu. Uyu munsi umuhanuzi wa none atikompara na Eliya na Yeremiya. Prito na Yeremiya, murakoze. Kuko memushoze no kwa kwa Pawulo. Yego. Nubundi kigihe Yeremiya ari guhanura, amategeko y'Imana ni yari kuyobora igihugu cya Isiraheli. Nuko kiri muri koloni ya Babuloni. Yego. Ariko umuyuda uhari aracyubahiriza amategeko n'amabwiriza y'Imana. Twebwe rero mu Rwanda ntabwo igihugu kiyoborwa n'amategeko y'Imana. Yego. Ntabwo ari amategeko y'Imana, amategeko y'Abanyarwanda. Yego. Bitoreye kandi. Yego. Icya kabiri, hari uyu muhanuzi byari ngombwa ko atambutse iyerekwa umwami akarigenderaho. Ariko twebwe uyu munsi ntabwo igihugu kiyoborwa n'umwuka, kiyobowe n'umubiri. Ni amategeko. Yego. Bo ntabwo umutekano w'igihugu urindwa n'abanyamasengesho. Mu gihe hariya abahanuzi basengeraga igihugu. Urugero nka Elisa yajyaga yumvira mu murere ibyo bavuga agatanga inama ku gihugu. Yego. Si uko uyu munsi wabyumvise utabitambutsa, ariko si byo biyoboye. Kuko umubare w'abanyamasengesho dufite sintekereza ko ungana n'uw'ingabo z'igihugu. Umuhanuzi uzashaka kubyumvikanisha neza ko bakwiye kubikora nk'uko yabyeretswe cyangwa nk'uko yagiye. Ntabwo ubwo bwenge bwe twabugenderaho. Bene uwo Imana ntiyanamuduha ngo atuyobore. Ntabwo bishoboka.
wabyeretswe se mu buhe buryo Marise n'aba bantu badukurikiye ku ijwi ry'umukanguzi ntabwo niyo poje ngiye umuhamagaro wanjye nivuga butumwa ninde mu Rwanda w'umuvuga butumwa cyangwa w'umuhanuzi washingira ku butumwa avuga cyangwa uburyo ahanura ukavuga ngo uyu yatobera perezida ushingiye ku myitwarire y'ubuvuga butumwa n'uburyo ahanura uyu munsi no mu madini biranze urakoze n'idini kuriyobora biragoye niba umuhanuzi kuyobora idini bimuyobeye arayobora igihugu twashira kandi idini ririmo kwemera kumwe none igihugu kirimo imyemerere itandukanye hari abadasenga hari abasenga ibigirwamana hari abaroga n'abaraguza hari abatizera imana yawe none kuyobora bemera imana yawe birakugoye none ushatse kuza ngo igihugu kigendere kuri uwo murongo wemera nibyo wemera tutaremera ko bikosotse hari igihombo wagira ubonyeshehe cyangwa padiri cyangwa pasiteri ayoboye igihugu abiyoboye mu buryo bw'umwemera mana kuri we twaba dupfushije n'imana ntiyaduha perezida nk'uwo aje kutuyobora atuyoboje imyemerere ye mu bijyanye no kwizera mu buyobokamana twaba tugushije ishyano aho ntabwo uhita wumvishikanisha ko abantu baba ari ibigande mu bijyanye n'iki mu bijyanye no kuyoborwa oya none se Marise wowe wahitamo ko pasiteri ayobora igihugu nk'uyoboye abakristo byagorana abadasenga twabamara fata ubutegetsi bwa Daniyeli Babuloni Daniyeli yayoboye abacunnyi abapfumu abashitsi n'abakonikoni n'abarozi bose bo muri Babuloni ayobora n'abo banyabwenge bose b'i Babuloni nta n'umwe yigeze ahutaza kuko ntiyabayoboye nk'umuyuda yabayoboye asenga imana ye ariko adahutaza umuntu utayemera yego bituma arya ingoma z'abami bo muri Babuloni yabaye kwa Dariyo kwa Beritushaza aba kwa Nebukadineza sibyo yagireyo kwa Nebukadineza yinjiye Nebukadinezari yapfuye aba kwa Nebukadineza aba kwa Berutishazari aba no kwa Dariyo izo ngoma zose nta kintu kimunukaho no fata umukristo atuyobore ku mukristo umuntu nagira ikirego ukabuzi kwanywa inzoga ndakurahe ntiwamucira urubanza ntibishoboka nubitwara mu buryo bwa gikristo tuganire niba ari mu buryo bwa gikristo nubwo abakristo babindyarye umuntu ukugiriye nabi ategetswe kuzira ibyo akugiriye cyangwa arababarirwa ubwo gereza twazisenye kiramutse kibaye n'umukristo yego icya kabiri ubwo niba umuntu arwaye ntitwizera tubitware mu buryo bwo kwizera nta bitaro twazubaka nta bitaro ntabyo nagende apfukame bamusenge ubwishingizi ntibwabaho kandi ibi bintu byagiye bitubaho nubwo rimwe na rimwe mushobora kutabimenya ariko byagiye bitubaho abantu bagapfa kuko banze kujya kwa muganga ngo barandoze ngo bari kunsengera bakiruka mu banyamasengesho bakagwaho wakwemera ko iyo myemerere iyobora igihugu ntabwo bikunda tugiye mu bamizirimo umunsi wo kuwa gatanu ntabwo twazigira dukora uretse no gukora no ku cyumweru turakora no kuwa gatanu hari n'abamizirimo bacuruza kuri ku ijuma hari abantu babikora turebe ibihugu biyobowe na sheriya ya kisilamu ngize ukuri bimeze bite ariko aho hantu mise nkumva ni ukuvuga ngo biriya bihugu biyobowe n'abisilamu ni ukuvuga ngo hari aho umukristo atagaragara ngira ngo no kuhatura byagorana hari n'aho umukristo atanga umusoro kuko aturanye n'abamizirimo hari ibihugu umukristo asora bivuze ngo iyo umuntu yemeye imana nyirimuwereka mbyite gutyo akayoboka idini ya isilamu biravuze ngo yikinze icyo twita takbiri yikinze munsi y'ukuboko kw'imana sibyo niyo iri bumukize kuko yayiyobotse ariko niba atayiyobotse imana y'abaturanyi niyo iri bumukize bisorere izi ntambara rero zihahora kandi noneho nabwo njyewe sinanemera ko ziriya ntambara zituruka ku bisilamu ni intagondwa n'abahezanguni
bitwaza ubuyisilamu bagahemuka, ntabwo ziriya ntambara nge nemera ko na Korani zemera ko intambara ntagatifu si ziriye. Ariko turebe batuyoboye muri iyo ntuzi, ntabwo twabyemera kamemo. Turebe padira tuyoboye mu buryo bw'imyemerere, nta numwe ninde wabyarasa twese tuyoboke tujye kuba abapadiri. Ninjina niba tuyoboye gutyo turabifuza kumera nkawe. Yego. Aho rero bita bigaruka ku muntu udakunda ubuyobozi bw'igihugu cye uyu muntu. Bene uwo muntu no gukizwa biramugoye. Kuko umugisha wa mbere Imana itanga, Imana itangira rimwe imigisha ibiri. Yego. Umuryango n'igihugu biduhera rimwe. Mm. Waye Imana yashimye ko tuvuka mu Rwanda. Ishimire ubuyobozi ufite. Ukaba utishimira ubuyobozi, ubundi se kutabyishimira bibihindura hiki? Niwe usanga uri kwivuna n'ubundi. Ibyo uvuga ntaho birenga. Ntutagandukira ubuyobozi, uragongwa n'itegeko. Urabivugira mu cyumba cya Korona. Nta nubwo ari itegeko. Nta nubwo ari itegeko. Hari ubuyobozi bwigeze butuyobora mu gihugu buba bubi. Buryo uyu munsi tutakishimira imiyoborere yabo. Yego. Hari n'undi ushobora kuza akadutwara muri iyo nzira ku buryo tutakemera kumugandukira. Ariko noneho kuba utishimira umuyobozi ntibivuze ngo wange igihugu cyawe. Yego. Kurwana ishyaka ry'igihugu ni ukurinda ubusugire bwacyo. Yego. Kurinda ubusugire bw'igihugu, mbabwije ukuri ndi imbere yanyu n'imbere y'Imana, umuntu urinda ubusugire bw'igihugu hari ubuhanuzi atahanura kandi buturutse ku Mana, ahubwo yasengera. Ibyo kwirirwa uvuga ngo igiti kiraguye, genda ubwira Imana uti mwami mpa ubushobozi mbone itaka nyuhire. Niyo mbivuga ku misozi. Oya. Niki gituma kigwasa? Ubwo imizi ntataka ariko ubundi kigwira iki? Gishinze hano. Genda ufata itaka ucyuhire ukivomere aho kugira ngo kigwe gikomere. Kigwira iki? Aha. Kandi Bibiliya yavuga ngo umukiranutsi napfukama ataka kubwe igihugu cye abonye amakuru ngo kubwe wenyine nzamwumva mukirize igihugu. None wowe umbwiye ngo uri umukiranutsi uhagaze ku karubanda utubwira ngo murapfuye murashize utasengera igihugu, utasengera igihugu ahubwo wahanura ibibi bikibaho. Nese ugurambira ngo njyewe nyoboye igihugu twakumvikana nande? Attention. Igihugu umutekano ugurwa amaraso. Yego. Iterambere rikagurwa umusoro. Ibi bintu mubyumve. Kuko kugira ngo umutekano ubeho hari abana muhura ba urutugu ruhengamishijwe n'imbunda hetse. Hari abitangira igihugu, hari amaraso igihugu kimena. Yego. Amaraso ameneka y'igihugu. Kuko hari amaraso yitangira yandi kugira ngo twebwe tube turiho. Ntidufite intwari se? Iyo maraso yamenekeye igihugu. Cya kabiri, hari n'abandi biyemeje gutanga amaraso yabo ngo igihugu kigire umutekano. Yego. Nicyo cyatumye Eliya ahunga inzara. Ntabwo iriya nzara yari yateye igihugu. Munyumve neza muri context nshaka kuvuga. Ahubwo Eliya yari yateje igihugu inzara. Birimo birumvikana kandi biri kurushaho kugenda bisobanuka. Wenda mbere ko tugana ku musozo, ni izihe ngaruka Yeremiya yaba yarahuye nazo kubwo guhanura ibikomeye mu gihugu? Yeremiya ikibazo ntabwo ari uguhanura ibikomeye, n'uburyo yatambutsagamo ubuhanuzi, kuko ubuhanuzi bw'igihugu yabushyiraga rubanda. Icyo ni igisobanuro cyo gukura umutima rubanda. Ingaruka zo zirahari nyinshi. Kuko Imana yanze ko Yeremiya agira umuryango. Kuko Yeremiya yari kubabazwa n'umwana we mu gihe yari kubona ibimukorerwa nk'iyicarubozo. Urugero, abantu bazi amateka ya Yeremiya ntabwo yari azi gusoma no kwandika. Yari afite umwanditsi witwaga Baruki. Imana yabwiye Yeremiya iramubwira ngo ntuzazane umugore, ntuzagire n'umwana ubyara hanze. Kubera iki? Uburyo bw'imigendekere n'imyitwarire y'ubuhanuzi bwa Yeremiya ubwabyo ni intambara ku muryango Yeremiya abaye awufite. Yego. Byatumye rero Imana imwima uwo muryango kugira ngo imworohereze kubabara ababare wenyine. Ubwo ni nuko byarangiye kuri we. Icya kabiri, Yeremiya yabaye umuhanuzi, ntitumwemera. Yego. Ariko yabaye n'umwanditsi w'amaganya. Amaganya Yeremiya. Yego. Kubera icyo agize amaganya, abayeho nabi kubera gutwara ubuhanuzi. Yego. Nabi.
Nimbivuga gutya abantu baraza kunyumva muri context runaka ariko umuhanuzi afite uburyo twaramwe ubuhanuzi akabutambutsa mu bwenge akurikije iki kugira ngo uhanure banzurebe ngo ubutegetsi ngiye guhanurira bwemera imana niba butemera imana saba imana ubwenge imbere y'ubuhanuzi icyo ni kimwe icya kabiri nitware nte muri rubanda kugira ngo ubuhanuzi imana impaye kuko ubuhanuzi imana itanga ntibusenya burubaka nitware ne kugira ngo bwubake kuruta uko busenya inyungu y'ubuhanuzi niyihe kuruta igihombo buri buteze ya kuko abantu uri kubwira ubuhanuzi nibyo wabweretswe ushobora kuba ari nubwo ukuri wabubwiwe mu mwuka ariko ubuzaniye abantu b'umubiri ukeneye ubwenge bw'umwuka rero wemeza aba bantu b'umubiri kugira ngo nawe umubiri wawe ube amahoro yego imana ishimwe reka tugane ku musozo w'ikiganiro dushimira bene data twa turi kumwe umuco ntabangamira umwuka ariko kandi n'umwuka nawe amenye uburyo babana mu gihe juste umukristo ni umuntu mwiza ugira ngo imico iyo ari yo yose yagezemo nta n'umwe abangamira kuko agakiza icyo umuco wanga agakiza karacyanga hari ibyo umuco wemera ntubidutegeka ariko hari ibyo umuco wemera tutemera mu gakiza no kutabikora ntacyo bitwaye urugero nk'umuco w'abanyarwanda mbere iyo twajyaga gusaba umugeni hari aho twatangaga igikamba kitabi hari aho twikoreraga ibijerekani birimo inzoga ntureba aya majerekani abantu bajya gusabisha arimo ubusa ntabwo ubundi ntabwo ubusa busaba umugeni ijerekani y'ubusa ntisaba bagendaga bikoreye mu muco burya n'umwana udafite se na nyina ntiyemerewe gutwara igisabo ariko babitwara gutyo utakijyanye si itegeko ku mukristo mu muco habamo gutebya ariko mu bakristo ntibyemewe amagambo nk'ariya ntakavuga kandi umuco ntudutegeka ngo dutebye ntacyo batubangamiraho iyo turi mu murongo w'agakiza nyako amen imana ibahe umugisha turabashimiye mwe mwese kandi imana ibahereze umugisha reka tuboneraho umwanya wo gushimira Anicet kubw'ubusobanuro bwiza aduhaye mu kiganiro twari twateguye hanyuma reka tubasabe n'ubundi tujye imbere y'imana dusenge imana ibahe umugisha ibyo nababwiye babwiye nkanjye namwe mubeho nkamwe ariko kristo atuganze kugira ngo twese duhurire hamwe tube umubiri umwe tube ingingo zimwe kandi ubwenge bwacu bwungurwe n'imana kumenya ku bwa kristo yesu mana turagushimiye tuvuze nkatwe ariko ukore nkawe wungure ubwenge bwacu kumenya uwuhamagaye umuha ubwenge bw'abahamagariwemo kugira ngo tutayoba waravuze ngo mbasize muri nk'intama hagati y'amasega aravuga ngo mugende mufite ubwenge kandi mwambare intwaro zose z'imana undi mwanditsi aravuga ngo kure y'induru z'abarasana niho bavomaga amazi kandi ijambo ryawe rirabitubwira niwe wabivuze uravuga ngo muze mwenyine twihererane munsange ahantu hatari abantu nibutse ijambo wabwiye abigishwa ngo umwanzi yabasabye ngo bagosore abagerageze ngo ariko nabingingiye ngo mukomere nimumara gukomeza gukomera mukomeza abandi mu byo uduhishuriye tumenyesheje abandi ababyumvira bazarindwe nabyo kubwo kukumenya ni mu izina rya Yesu Kristo amen ijwi ry'umukanguzi